Ese wakunyihagarikishijwe ruhande ugiye he? Sha mama wowe nago ubizi. Uyu munsi narose ndi mu rusenge duguhimbaza nashyashyanye. Ariko mama nayo simbyuka nafashe umwanzuro ko ndi bitanjya gusenga. Wagiye kakubeshya koko. Niba wabonye urusenge rusenga kuwa gatatu. Ubwo uzinga iminsi yo kujya gusenga jye ntago nyizi. Umva, gikizwa. Mama harya ni kuwa gatatu. Erega n'amakoraniro rusange ngiyemo, niyo ngiyemo rwose. Ariko noneho Imana yawe yatashye wanjye. Anje, wowe nirereye. Ubu ni wowe kuvuga ngo ugiye imbere y'Imana n'amafuti yawe. Mama, erega muri ruka 300 haranditse ngo ibyaha dukora nibyo tuzakirizwa. Ariko anje mudushatse kumbeshya. Iyo ruka 300 uvuga yanditswe na so cyangwa ni nyina wa so. Ariko mama nuka dinsetse. Kuba ngiye gusenga ari nka nshya mabere nawe nyina wa so. Ya abana b'ubu ndabazi. Reka nigende rutava unashinga. Ese ma. Kuba nawe wambaye ikarundiya. Ni hafi kugera ku birenge. Mama nusko ngiye gusenga nitandukanyeje na bwa busaye kwindi bwawe mukanyere kumwe ngo ngene nambaye ikora akora inza kamugapira cishwa ugende umva utava unandihera umwako niba bisana njya kufata mbijugu nikaza akabwira oh no nawe kagirira amasaye twe twavuganye ataraza kanarinda muzi ni wakoza no gari ngo wakomuhamagara haza kuba yaje hano sanga hezose. Cyakoze cyo nkundira abasore bagiye gusurwa n'inkono. Gasiki nawe wozo utabiherukaga. Sanzwe nyoza. Seka ko kuba gutyo wone isuka ku mibiri wanjye gusa. Utiko je hari amugikara. Ngura buri bwaki. Nashishye nakopye nakuye ibintu byose nabyiteguye. Uzi cyangiye kwifunga kigiye kuza kunsura. Wowe nta makuru ufite. Gira inkuru no mu mwaka kuziba. None se icyo cyana kigiye kuza kugusura. Kinyari kigaje basi nibura ngo nyitegereze nzo kuza kugisogongera. Agajeri kigaye cyangwa ubushe. Ukuramutsa nabinyara. Aho yenyesha. Uwe nagwa akatisha kugasura kawe kabigasagura. Erega gasiki n'inshuti yanjye ntago naringamije kuza kukuvumba. Gusa ubwo wakarabye abashyitsi nkabo bajye bahora baza kugusura. Gusa ubwo ko mwana uko abashyitsi bajye kuza kunsura. Uva mu kiga. Sawa baba nina satane nawe nibavura. Oka mama gashuri. Wazajyose. Ndahageze. Ariko wakibeshya ko napfushije ra. Wakibeshya ko napfushije masenge. We, umva nyine nubwo ndikuza, ndikuza gakiye gake rwose. Mu rugo twagize ibyago napfushije. Yesu! We, ibyo byo gupfusha mu byibare yeto biganira amageze. Eh, kabitenze. Oya wotabuka nta kibazo. Why are you running? Why are you running? Cyangwa umukobwa mu muryango wawe nta mugisha bagira. Mamagara ingaze kunsura, bahita banapfusha. Eko nari ureka murekazi. Oh no! Chai! Yari zgoto! Sinubu nagaraza. Umva, ugeze! Wambwe ni mutazi, dore wagira vangaza nka kwirebera mu nzira. Ni muri wa mwana, koko umuhungu wawe ndaje mbuza agace gake. Ndaje! Oya! Oh no! Ndahageze! Ngo duhure! Uyu ni ukwihangana ngiye kuhagera. Sawa. Sibu kwa kitangiye kuvuga nabi. Bari amafaranga cyaye makoko. Hari bwo watinjwe n'iki? Nawe uya ko nagize ibyago koko. Eh, sorry, nari nabyibagiye. None se ngo byagenze bite? Nyine nuzi wa mukuru wanjye w'umunyunzi sha nyine je yakoze impanuka pe nyine bibaho pe ahubwo se tuzamushingura ryari mushingura se wagize nibyo byihutirwa sha n'umuryango wacu twabaza amafaranga yo kujya kuraho yaguye n'ukwihangana pe none se ko ibyago biza bidateguje gusa none mfite uduhumbi veni akira wagenda ukaba utwifashishije ariko ntabwo wagenda utanyuze mu rugo ngo urebe ukuntu ibintu bimeze sibyo ngakira byuze yarabafasha pe nicyo mukundi uravuga se kugusura tugende naho namara y'agasaha nakibazo tugende burase gato shuri uduze utagasaha kamwe ko najya njya munsi yatubwira kumwe natwe ndatwihangana mupfe se ko yapfuye tugende yapfuye nakibazo. Nossa,
uri kwikanga uri kwikanga ibicu ngura dukomeze tugenda twa tugiye Tikanga se asize mu rugo abeshye mama ngagiye gusenga giye mu biki none yaje kwihurira n'ubugabo mbese uba urumva yakuza kakanya eh umva ndaje ntaye mu kubita inzira yose nibwo uri bumenye uko aya mafuta uburimo utazayasubira n'ikindi gihe uretse gato yusimwezira muhi ni wowe Nose kawoze mukara kumbikira gwena rya garya rya kwishe gende wakura kunwa yenywe tu mwisoko hambura ndi kukubu n'umuzimusi uri muzima ngo muhiza apfa nankorora na gitunu ayayayay akabi naho kaje uyu muhizi yapfa reka reka anje ko twose rimwe ndi mukuru wawe umbe surandambiwe ugeza humbika ejo bundi wabitsenye ko ngo yapfuye Nyoka ari mu rugo ari mutaraga none ugeze kuri nje ninge warutahiwe nacyo ariko ibyo budukorera bizakugaruka Ntabwo ibyo uri kubana nabyo yambwiye ko wagiye ukora askare ikagusanya mpawe na kagareke kamera nk'imbwe gozwe n'indege wazi ukuntu yabimbwe we nama kufite ibyo Ibaze nuko ninijwe ni kamera nuko ninge nuko yanje uri umutindi uri umugome uri igiwene jana uje kumbwira bizakugirirwe What? Sone zikich. None se garamfure kuba nakubitse kugira nibonera amafaranga kandi kindi. Muri uyu mugina go mudafite amafaranga pe n'ukuri. Umva rero nimba rukwemeze. Nge na umuntu uje uryanje. Rero kugirimo kuko apfushije none wapfuje none no umupfuye yazutse. Subiza yanje kira kitu na demo wake buri muntu n'ikintu kiwe ngira vuba vuba. Subiza amafaranga yanje. Ngusubiza amafaranga yawe. Icyambere masatu tutumaranye. Wankora akwe wansuma gwankoresha ibyo ushaka byose nayo ngusubiza. Hey! Ngaho nyumvira nawe muhi. Uyu mukobwa wawe. Uyu murengeza muko. Ibyo twe tuzamutse ngaje nansure mu rugo. Uyu muntu koko ko duye mwigeze muhora namufasha naka gatoyo. Uramfashe. Wowe watinyutse nkorera kuri mushiki. Yamfashe. Noneho niba wamukozeho reka nze nkwere. Ndatinyuka wagafata kuri. Ariko ibyo wakora byose nimekuru wako wapfuye ngo napfuye wavuze ngo napfuye itahire we nkwere igishuti cyanjye n'ubundi amafaranga yanjye se wahuriwe n'imbwa genda nawe ndaje we nkukubite n'iminwa nyimena ubu rero ngo urababaye tega urukujya garuka umva fasha no kuri mbabara nago nzongera nago nzongera mbabarira dushire nyina ikirungo nyina abanze bagiha no yagishire ku muntu ndawe cyana cyanyu nago suko gikanu bibire nyoko akwe garamfure kamanze ngo kuzuka vuba aho garamfure umanze nka uhumbi kuba nakubitse ngo wapfuye ngacira amafaranga ngana ngurya wegiye wakoreye cyose wari bwacu rangana ngurya aya yose